Imana nago muvesha igeze Onarya manyora ministre Eh igeze kuza no mu Rwanda kundeba amara umunsi yamaze umunsi ari n'igice yarari muri transit aza mu Rwanda kundeba abahari akurire migo turagumana turagumana agiye Hanyuma uwo mukobwa yihandagaza ajye kuri channel nkiri ikomeye avuga ngo ama ministre n'andi channel amuha umwanya ikosa yakoze Mbere guha umuntu ikiganiro banza urebe usesengure agiye kuvuga iki So ese sabe uri ya mwana w'umukobwa waje kuri kamera yawe kuri channel yawe kuri mikoro yawe akavuga ko yasambanye na ministre buruzi ikintu wakoze kitari cyiza Buri uri mu ishusho yayo Turabashuje mwese bakurikira Buryohe TV Bamerekeje ari abagabo bagera nko kuri batandatu banjanye mu cyumba cy'uwo mugabo baranjana turazamuka tujya muri esanseri turazamuka bageze ku cyumba cye barakomanga ngiye kubona ngiye kangura uramara umukobwa mwiboneye ubwanyu ari we ndamugaya n'uwamuhaye ikiganiro ari Simbi TV ntago yabashije kushishoza hari yatekereje hagufi ariko se ubundi Siwa wigeze gutanga urugero aravuga ngo twigisha gusambana. Burankura mukobwa barimo baganira arimo yigisha iki? Niki burara arimo yigisha abanyarwanda? Aho twari kuhagera. So gukururira abana bacu mu busambanyi kugyango ahubwo nabo baje bajya kwicuruza hanze bagire. Babaha amafaranga. Saben. Tureke ko Ntabwo yaraze ko ufite umugabo. Nabyo yaraze narabimuhesha ko mfite umugabo. Bimbana ihurizo ndavuga mwana. Ndavuga mwerekahe mu kabyara. Ndavuga ndabigenza gute kuko ibintu ko bigiye kumbana ikibazo. None Imana nagize umugabo wanjye yaragiye ku kazi. Yari yagiye. Wigamba ati nge narasambanye. Sabe urimo urubaka cyangwa urimo urasenya umuryango? Oya biriya bintu reka nkubwire. Biriya bintu byo kwasabye. Njyewe niyo mpamvu maze kubona ko nabagabo barenganye. Bantu aragenda areba icyumba uko yaryamye no kuburira we ibumugabo iya wiryamye isoni ziranyisha nawe ati ibaze ngo ngira ko mwaryamaniye ku bagabo icyo utaruzi rero wowe isimbi oya rega iya bigize icyaha cyane bigize icyaha nkurikije ibintu batubwiye aho ngaho nge hari n'undi mwana w'umukobwa nahabonye kuko nimutareba neza barabatumira ngiende muhanwe umva Arundi mwana w'umukobwa nahabonye ariko icyo kiganiro arashaka kuba baragisibye kuko nasubiye ku isimbi ntuze Sabia batari amafaranga ntubwije ukuri ntaba yarahaye Mutesi kiriya kiganiro ndabivuze mbivuze shize amanga Mutesi Mutesi uriya pasteri Sabia batari amafaranga ntaba yaramuhaye kiriya kiganiro urasibira ni ibintu yaraje kuvuga umuntu wapushije umusheri we tureke tureke na Mutesi sibyo Nabara yose twagiye tuvuga mukobwa wavuze ngo mukurikira imbuga nyinshi zitandukanye. Ibintu twahamenyeye. Ibintu hari namacano amakuru dufite nuko hari amacano yandi yapinze. Uza kwitaba. Bahamagaye ntazi. Murumva ko twari amacano angahe nkuko twayavuze Buryohe TV, Xlarge, Big Town, Gerard Imbabazi, Rose Mary oya Rose TV show Rose TV show Emma Claudine na Max TV na Gasaro TV akaba hari andi macano bari batumiye nakomeye harimo Isimbi TV harimo agiriya cyari gisaba cyari kimwe banaje bwa mbere oya Eto twabonanye mbere cyari gikabije. Wowe nago yari. Nagiye nabonaga kiri bukugweho. Icyo kintu ni uko. Wowe urawe nabonaga mana yanjye habura nk'amasegonda ngo yipfire. Yabonaga izuba rimwe agahita yipfira. Wari kubuye narapfuye this. Ese wowe munyamakuru wa channel runaka. Sinasaba bikora wenyine. Nandi macana arabikora. Uhaye uwo muntu ikiganiro kivuga umuntu runaka. Ese uwo mugore uje kuvuga umugabo nk'uko buryo wanjye abivugaga amusebye ati umugabo yankoraga gutya arimarira sabe n'abandi mukuru ibiganiro nk'ibyo ngibyo icyo kiganiro hari cyo cyuba ku muryango cyane cyane urubyiruko ese ubundi babuza aho baririra ese ministeri y'umuryango irahari uwo musore
uteganya kurwubaka agahita kubitana n'icyo kiganiro azahera he yubaka ntazahindura imyumvire so yahera he yubaka ibyo ministeri yatubwiraga nabyo murangira tsiri yatubwiraga muri uyu nama twarimo noneho ari cyo nabonye kwa tekereza kabiri uko ribu yarebye kure igatumaho Firdaus nkuko mwagiye mu byibonera nifata umwanya itumira abantu nk'aba basabe nabandi bakora nkawe bakora ibiganiro bitagize icyo byuba ku muryango ahubwo bisenya umuryango babibabazeho nabo ariko kuba ari babonye wabonye Firdaus uburyo yapakiye mana yanjye nukuri nishimye kuko nawe Buryohe TV hejuru Buryohe TV yubahwe Rekanda timana data Rekambo gibigwe byayo kandi shimire ngabire yubuhangano bwenge muntu sumbibyo aremye uri mwishusho yayo turabashuje mwese bakurikira Buryohe TV bari mu mpande z'isi zitandukanye hari abari mu majyepfo no mu majyaruguru iburasirazuba n'iburengerazuba abari mu mujyi wa Kigali turabayambiriye tutibagiwe abadiyasipoti abadiyaspora aha uhereye mu gihugu cy'u Burundi okay. Tanzania Congo ndetse na Uganda ya mwese muri ku mutima wacu twagerirwa tamasimbi yo kure aya bigera bigoyeho reka kugerayo bigoyeho Amerika, Burayi, Australia, Canada n'ibindi bihugu byose biraho kure no mu Buhinde no mu Buyapani no mu Bushinwa no muri abafana bacu bose turabayambiriye mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo n'abatari abafana nabo turabashuhuje n'abatadukunda nabo turabashuhuje n'abatureba ijinyori zikabije akagira ijinyori nabo turabashuhuje mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo kandi nawe urindiwe n'ubuzima ino minsi ibibazo runaka bitandukanye ufite komera kandi nabanje kumuririmbira akaririmbe kwihumure kandi akaririmbo nakihumure erega reka komera Imana irahari kandi birakemuka wowe iringira Uwiteka ubundi uvane amaboko mu mifuka ubundi ukore iyi si nzunguruka Imana imube hafi turimo turaseka harimo abarira hari ababyaye hari n'abapfushije ubwo urumva rero ni ntabwo ibintu byose byahora ari byiza Kuti zacu za Buryohe TV muri kubona abasabo bari kugenda bazamuka kuri Buryohe TV yanyu yacu abasigiye kugira ngo twuzuze ibihumbi ijana ubu nimwe musigiye kuri iki kiganiro ukireba atarakora subscribe agikore turebe ko twuzuze ibihumbi ijana ako mwabana bose ntukomeze iyi video udakoze subscribe mu gihe utarayikora ko twabaremeye ahari aho byari byaranze bikemera ku kimwe mutaturemera ubundi mubiterwa n'iki twagiye mujye mubura gukundana agaseke ko twabapfundikiye tugafungura uyu munsi ni episode ya 329 ya siko biri umva kano na Yesu yaravuze ngo uzajya avuga ngarankunda yego adakunda mugenzi we uwo ni umunyabinyoma Namwe rero ibintu byose twabakoreye mukaba mutatwereka urukundo none ubu tukibibakorera muraturyajya rwose kandi uburyarya bucike mu izina rya Yesu ni sabu gusakara akantu domaho ngo amen akanaka bagaciyemo kugira ngo tuganire abatarakora subscribe bayikore nkuko share wanjye amaze kubivuga bakoreshe bakure comment bakore like ubundi ibintu bibe wane ubundi hagurumane ewane bibe waneze nababwira iki uyu munsi rero kiganiro cy'uyu munsi kirihariye gute se dore ubyo kihariye wakaje kugira inama kubera ubutumire okay kugira ngo bitangire neza mu minsi ishize twabonye ubutumire
bwa ministre w'iterambere ry'umuryango mije prof mu mama dukunda nge narinzi kari na buryo TV yatumiye gusa kumbi afite abandi yatumiye isaha yaduhaye wagiye hari akakiraho mije prof ikorera nge na buryo wanje tugifungura umuryango tugeze kuri ministeri umuntu wa mbere twabonye nini muvuge ngese kukubesha so kukubesha ugifungura umuryango nkaheta mbanuri ya mugabo uhese muvuge angira nabonye murangira ndikanga pe uko twafunguye umuryango duhuza nawe se waniwe wari wicaye imbere neze noneho tutababeshye uravuze tuti ministri adutumire yatumije na ribu urumva bagiye kudutwara se yewe noneho ikintu cyanteye nanone kibazo tumaze kubita namaso no muvugizi wari yicaranye na ministri n'abandi bari bari batumiye mbambonye excellence mbambonye big town mbambonye agasaro tv mbambonye hagira yagera di mbabazi yitwa gute inkuru yawe niko cyane yitwa nge mwita nyine Gerard Mbabazi mbambonye Gerard Mbabazi mbambonye Emmy Claudine sibyo da mbambonye Emmy Claudine harundi windi cyane yaricaye hirya Maxi mbambonye Maxi TV na Rosa TV show ugufa aba twababonye tumaze kwicara kwamaze gukubita amaso murangira tsiri oya jeno ntuzaga kuryo nakoze nari nje gutya bandamubonye mita mvuga nti shari nibanze bakabiza ibintu bintu nibyo abara abo bose bakubita igitwenge ati none ye nibaburyo heko umva noneho umva nyine ahandi nikangiye nese mvuga ni aba banyamakuru ndi kubona ba excellent abo tuvuze nona aho ni baba babazanye kugira ngo badutambikane bigahita ahantu hose ariko none tukibaza ko nzi ko nakosa tugikora nka mbere niki kiba mpita niremba gatima ndavuga oya niyo byana aba ntabwo byabera muri ministeri ya mije uragaciye se karanjombye ahubwo ihorere komeza ko mbona bigize se uretse reka mbe mu nakana kanze kamujumba horeka mbe nkupye gato siko munakora ibintu bikino mutubabarire gato nakantu kari gakomerekeje buryohe wanjye yari agakanze hano ku kuboko kaba karamukomerekeje ariko ho tukomereza ikiganiro murabona ko mise mupfuka murabibona hano nakana kamukomerekejeho gatoya mu by'ukuri nk'uko dusoje hano mu kanya tuvuga ntacyo twishinjaga pe kumvaga umutima wacu wera mu byerekeye wenda kugira icyaha twaba dukorera kuri kamera nka bya bindi twihariye mbere ubwo twaricaye ariko bana ba mama inshuti zacu mukurikira imbuga nyinshi zitandukanye ibintu twahamenyeye ibintu hari n'amacano amakuru dufite nuko hari amacano yandi yapinze kuza kwitaba ntazi murumva ko twari amacano angahe nk'uko twayavuze Buryohe TV Excellence Big Town Gerard Mbabazi Rosemary oya Rose TV show Rose TV show Emma Claudine na Max TV na Gasaro TV hakaba hari andi macano bari batumiye anakomeye harimo Isimbi TV harimo agiriya MMM Empire nayo yarimo ubwo n'izindi nyinshi ariko zirapinga ntizaza kumva ngo ni bakongwe burani bajya kwita ariko ibyabo bizasubirwamo No, je kubibasubirisha. Gusa ikintu twishimiye mu ijambo gusa ikintu ushaka kubwira abantu. Hari abantu bumva ribu bagakangarana.
uwo mugabo munangira se rimwe twinjiye tukagira ikikango ariko uko twagiye tuganira ni umugabo mwiza nimukana mutinye njye nubwa mbere nari mpuye nawe ndabaye mpamvu namubonye nkikanga uretse nawe impamvu twikanze nuko bwari ubwa mbere tumubonye no twahamagawe n'umuntu ukomeye ministri w'igihugu ministri aduhamagaye yahamagaye naribu ano no mukwinjira ara abapolisi twabonye bakora muri ira ministeri bafite ndavuga se ari bari buze kudutwara ari biraducanga tukinjira ariko ikindi twishimiye nacyo nkibabwire tuzamuka tujya muri fro ya kangahe tujya muri iyo nama abakoze biyo ministeri bagenda badutangira ne ngudiri ba buryo TV ngudiri ba buryo yibaze ko twarakererewe inama kwarakererewe inama kubera abantu kutubwira ati mwe ngenda mutadusuhuje mwe kugira mutadusuhuje turabakunda ni twari n'utunahazi ni nabo baduherekeje batugeze ati rwose dore aho inama yanyu yabereye dore ngaha ariko twasanzwe ingeri zose zidukunda n'abakozi bakora muri iyo ministeri erega turakunda rwose kandi ntidutadukunda byatugaragarije ikintu gikomeye cyane barabirirwa bakurikira muri Joye TV Nindo tadukunda suhundi turakundi se reka mwe mwirwa mwicerago ramuzara ngo muzarinda mugikuzi mu mukibwa ngo nwe ubu noneho ubu ntawo tadukurikira n'umwana w'igitamba mvuga ubu yadukurikira ngo nwe ariko wabonye ko ntawo neza rubanda reka reka harabaza ntitukerura n'igisho bisanzwe iri umwana yakumva ngo da umva Na Yesu yaraje abahazi imigati abahadivaye ntibanyuzwe bagiye kumubamba ku musara bose barabwanutse mu mubambe mu muva bose noje kunezeza abantu buri cyo nari mvuze niba ari urwego rutagomba gutinywa uhago rugomba kwegerwa ni ribe cyakora rero nanjye utararira uramugabo twarahoberanye nyuma yo kurangiza inama tuganiraho ngira ngo urabibonye ni umugabo mwiza ufite indangagaciro utararenga ufite ikinyabupfura utirata yumva umuntu nuko uruca bugufi je uca bugufi naromewe niho nahise mbona nti ahubwo nuko abantu tudashobotse ariko uriya muntu ni mwiza dore rero ikindi cyadushimishije naho ministri akoze ko ntavuye ntazi izina rye nanjye nuko mana we numu butumire twatumiwemo ntago bavuga izina bavuga ministre w'iterambere ry'umuryango nyine ntago bavuje prof ntago bavuga izina rye ni kibazo twatinze kwinjira batangiye inama kubera abantu bagendaga badusuzwa dutangira muri ministere uhera hasi okay komeza uhera ku security badusuhuza dukererwa inama uriya wasanga yarivuze amazina tutarahagira ministri ngo bigende noneho ikintu cyadushimishije naho ministri yageze kuri Buryohe TV ati pe turabashima uburyo musigiye mukora ibiganiro ati ikintu nabashimira cyane ni uburyo wowe avuga njyewe uburyo ugaragara imbere y'umuryango ugaragara imbere y'abana uburyo ubukina n'abana biriya ni ibintu twifuza ni wowe ukina n'abana gusa se oya impamvu yabivuze uburyo umumama n'abana biri connecte cyane kuruta baho barabakururana yego kurusha abagabo ariko uzarebe henshi usanga abapapa baragize ibirura ku bana kuki mu bibirura baragize ibitegerwa ku bana babo muhindure rero muhindure ikintu mini buretse turatakomeza ibyavugiye muri rana ntabwo turinjiramo imbere mwumve mwebwe mufite amacano YouTube ibintu mukora aradushimira rwose ati mukomereza ariko ntabwo yasoje atacotsemo ka kantu k'ibya mbere twakoraga ariko rwose turabasabye nk'abantu b'ababyeyi ibintu byo gutwika muzongere kora bya biganiro by'ibishegura niko niryo jambo bakoresheje kuko ni naryo murangira seri yavuze by'ibishego rwose twavuye aho ngaho tubijeje ko icyo kintu kitazasubira kuri Buryohe TV
ubwo icyo kirarangira aha noneho topic y'uyu munsi aho irimo kugana nyamuna macano YouTube amwe anakomeye hano mu Rwanda mumfashe iyi video mugirebe nimutanayireba mwebwe muri inshuti zabo mubahe like nako mubahe link iyi video bayirebe cyangwa bayireke nta nubwo tubingingira kuyireba ariko nibashaka bayirebe kubera ko irimo imbuzi irimo kubaburira barase bajya bumva nta kintu zibavuzemo ntago bajya bumva abo twakoranye inama nta cyo zibavuzemo ngo umwana w'umukobwa yari ihandagaje aza kuri kamera avuga ko yasambanye na ministri ngo hehe wo muri Kenya Nigeria ni Nigeria ni Kenya oya ndumva ari Nigeria icyo kiganiro muza hantu cyahise ni kuri yacu no twese twemera kandi dona ni nacyo batanzeho urugero hari aturi mu kiganiro yego bagitanzeho urugero abayobozi icyo kiganiro cyahise kuri channel yisimbi noneho ngo ministri yarategaga kaza no mu Rwanda kumureba oya duri cyo tugomba kwibaza ari cyo tugiye kuganiraho niba ministri w'igihugu runaka afashe inzira akajya mu kindi gihugu buriya ni nka general ntabwo general yapfa kuva mu gihugu runaka ajya mu kindi atari mu rugendo rw'akazi atari muke mu rugendo rw'akazi kikiri mu cyumve neza bivuze ngo mu ministri uwo mukobwa yishinjaga ko yaje agasambana nawe byanze bikunze yaravuye muri Nigeria ndumva cyo gihugu bavuze Kenya na Nigeria urumva ko yaravuye mu gihugu cye aje mu Rwanda ari mu ruzinduko rw'iki rw'akazi hanyuma uwo mukobwa yihandagaza ajye kuri cano nk'iri ikomeye avuga ngo uwo ministri na nyiri cano amuha umwanya ikosa yakoze mbere guha umuntu ikiganiro banza urebe usesengure agiye kuvuga iki ese sabe uriya mwana w'umukobwa waje kuri kamera yawe kuri cano yawe kuri mikoro yawe akavuga ko yasambanye na ministri buruzi ikintu wakoze kitari cyiza buri abasizi bara abaministri bose ngiye byarantangaje kuba nahari atwari twicaye ariyo kiganiro batanzeho urugero nta muntu batagize icyo bavugaho baba ba exilage ariko kiriya kiganiro bagitinze bagitinzeho cyane baba bagira dimbabazi baba ba emicrodine baba maxi tv baba agasaro tv baba Rose TV show nta muntu batagize icyo bavugaho mu bantu baraho ngaho ariko bageze kuri cya kiganiro sabe yatanze bagitinzeho kabisa kandi koko reka bagitinde gutusebya byaba ari nukuri umuyobozi reka ko musebya byaba ari nukuri mwarabikoranye ariko koko guza kuvuga ibintu nka biri ya kuri kamera wowe sabe uhu mwanya umuntu nkuwo nguwo uje gusebya umuyobozi w'igihugu runaka mbere gutanga ibiganiro ugiye guha umuntu interview cyangwa ugiye kugira ibyo muganiraho ujye ubanza usesengura ibintu mugiye kuvuga rero uri ya ministri yavuze amutumijeho mu gikari bara byagenda gute byagenda gute buri koko ngo yajye akaza no mu Rwanda ngo aje kumureba ngo yamuhaye ngo nimba ngo ari amadolari sombaze yarayavuze nayo yarayavuze ngira ngo mwayumvise nako mwana yumvise n'ukuri ngereka ngo uramara mukobwa mwiboneye ubwanyu ari wenda mugaya nuwa muhaye ikiganiro ari wisimbi TV ntago yabashije kushishoza hari yatekereje hagufi ariko se ubundi siwe wigeze gutanga urugero aravuga ngo twigisha gusambana buriya nkuriya mukobwa barimo baganira arimo yigisha iki ni iki burara arimo yigisha abanyarwanda aho twari kuhagera so gukururira abana bacu mu busambanyi kugira ngo ahubwo nabo bajye bajya kwicuruza hanze bagire babaha amafaranga Saben tureke ko yaba yarakoze ibintu bitagombye kuvugika hariya asebye mu ministri iryo ni ikosa rya mbere yakoze nawe Stabi wakoze nushaka uzasaba imbabazi
abo zasaba imbabazi simbazi akuguha umwanya umuntu nkuriya akaza akavuga urwego runaka rukomeye mu gihugu runaka natwe dufite hano mu gihugu ngo yasambanye narwo kugira ngo yumvikanishe ko akomeye cyangwa agize gute ari wowe sabe ndakugaye ndetse nayo waje kubivuga ndakugaye ikindi wari ubivuze sabe kwitangaho urugero wavuze ko buryohe TV twigisha ubusambanyi uyu mwana w'umukobwa wazanye akavuga biriya yarimo arata ibindi bitari ubusambanyi soko ni iki kizima yarimo yigisha abanyarwanda dore ko ari n'urubyiruko ni iki yarimo yigisha urubyiruko rwacu urubyiruko rungana kuri ukarushyira kuri kamera wigamba ati nge narasambanye sabe urimo urubaka cyangwa urimo urasenya umuryango oya biriya bintu reka nkubwire biriya bintu byo kwasabye njyewe niyo mpamvu maze kubona ko n'abagabo barenganye bantu mu mufana cyangwa mu mukunda nimugire ngo turamwanga kuba turimo tuvuga bintu oya ntago tumwanga ntago tumwanga ariko niba tubonye ikintu kitagenda no abantu bakanagitangaho n'urugero bakuru babaye banakomeye urumva kibari ikibazo kandi ikintu natwe tukaba tubona gifite guhungabanya umuryango nyarwanda wayi tutabivugaho kuki tutabivuga nimba umwana w'umukobwa yifata akaza akavuga amagambo nkaya ndabizara bari buze muri comment hano hasi ngo sabe muramushakaho iki ngo sabe ngo ntahuriye na umushaka iki saradutunze aradutunze aho tugeze arahatugejeje ntacyo tumushaka wenda dusaba imana ntibiri buze kuvugirwamo urumva sibyo noneho ikindi nge kintu nivugira maze kubona ko abagabo bagowe yego sibyo impamvu abagabo bagowe ibyabo babiheza mu mutima ubundi bamarira y'umugabo atembagwa muntu ari kuzajye kuri aya macano ngo akomeye ureba abagore nge mpamya ko aba bagore bari hanza nibo batuma n'uru rubyiruko rutarongora ati gute nese umugore akoze ubukwe amaze ukwezi arafashe n'imyaka arifashe agiye kwasaba ngo ngiye nkigera mu rugo ngo urugo rwanjye ngo nasanze ngo bimeze gutya ngo umugabo ngo bimeze gutya ngo yitwara gutya arimo narira ngo ntiyanagira gutya arimo no kurira nonese koko mwababyeyi mwe koko tubwiza ibyo turi kuvuga ni ibyavuzwe n'abayobozi badutumiye muri iyo nama umugore aziterura agenda avuga umugabo uko ari n'uko atari urumva ariko ubwo wa mugore yako shimye kujuka ubwo umugabo wawe uko ari n'uko atari umugabo wawe wateye intambwe akaza akavuga ati ese uyu mugore wirirwa uvuga ubugambo bungana gutya yego yego komeza nge mvuze ibyo byagenda gute cyangwa wowe wa munyamakuru we wifata ugaha umugore wanjye kamera akaza kansebya akamvuga uko andi nuko nari wabanje kumubaza yuko nje nanjye nkavuga byaba byiza cyangwa warabanje urambaza nkwemerera kumvuga uko wiboneye umva ikindi kibazo ese we munyamakuru wa channel runaka sinasaba bikora wenyine nandi macana arabikora uhaye uwo muntu ikiganiro kivuga umuntu runaka ese uwo mugore uje kuvuga umugabo nk'uko buryohe wanjye abivugaga amusebya ati umugabo yankoraga gutya arimo arira sabye n'abandi mukuru ibiganiro nk'ibyo ngibyo icyo kiganiro hari icyo cyubaka umuryango cyane cyane urubyiruko ese ubundi babuze aho baririra ese minisiteri y'umuryango irahari uwo musore uteganya kurwubaka agahita kubitana n'icyo kiganiro azahera he yubaka ntazahindura imyumvire yahera he yubaka ibyo minisitiri yatubwiraga ni nabyo murangira tsiri yatubwiraga muri iyo nama twarimo noneho hari icyo nabonye kwa Emurene umukobwa aricara rwose kwa Emurene ndetse tukazakivuga ukwacyo reka kukivuga Emuyimpaye waretse bikagendera rimwe ndende muri ndahari ujya tuzagikora cyonyine aka kanya turi ku isimbi kuri uyu mukobwa waje yigamba ngo yasambanye na minisitiri icyo utaruzi rero wowe isimbi oya rega yabigize icyaha
cyane bigize icyankurikije ibintu batubwiye aho ngaho nge hari n'undi mwana w'umukobwa nahabonye kuko nimutareba neza barabatumira ngiende muhanwe umva hari undi mwana w'umukobwa nahabonye ariko icyo kiganiro bashobora kuba baragisibye kuko nasubiye ku isimbi nasubiyeyo ndakibura umwana ari kuvuga ngo mama ngo yajyaga ngazana ngabagabo ngo aje kuryamana umwana w'umukobwa mutoya ngo aje kuryamana nabo ngo yarangiza ngo akansohora ngo nkajya kwicara hanze ngo barangize ibyo bakora ngo nkabona kwinjira munsi ibaze uwo mwana afite umunyamakuru uwo mwana afite umuryango cyari kwisimbi cyane ibaze nk'umunyamakuru nkawe twiyemera nk'isimbi cyarambabaje n'ukuri cyarambabaje uje gutanga iyo makuru mama wawe te n'umubyeyi mama ariko muzi cyari cyo nicyo uri kuba ashatse yakujugunya ashatse yakwica ashatse yagukora iki cyo shaka ariko kuvugiza amahirwe akabakuzanye mama mwarangiza mukaza kuri buryohe TV ngo yigisha ubusambanyi ubusambanyi burutu umuntu uza kubyihamiriza kuri kamera yawe ese ubundi ni ngombwa ngo nimba umuntu akugiriye nabi uje kwirirwa umuvuga nimba wumva bikubabaje wagiye muri libu kavuga ati mama jyewe yansambaniragaho akinjiza abagabo akagira gutya bagatumiza mama bakamubaza impamvu yahohoteraga umwana we murangira seriya tubwira kuri ya munsi w'inama ati mwege banyamakuru mugira uruhare mu kwica iperereza cyane ariko ziko ubu mu byasho ushaka no uruhare mu kwica iperereza ahubwo mbere yo gutanga inkuru nk'izo ngizo zigize ibyaha mujye mubanza muduhamagare tubiganireho cyane twikorere iperereza ryacu no twebwe tubaho uburenganzira bwo kubishyira hanze ariko twebwe twakoze ibyacu uraje ufasha umugabo wawe uramwandagaje sinzi ngo yaryamanaga n'abakozi sinzi ngo yagiraga gute ngo sinzi ngo arari ijoro sinzi umugabo afite abana ayo macana ariko mwese mwiyumvemo umugabo afite abana se wese abana bawe wa mugani sabana bawe uzi kuri gusebya umugabo ariko amugane nturetse n'abana bawe reba abo bana bagenzi babo bazabona nyina yaje kwandagaza se muri ubwo buryo bakamubwira ati yo idore cyacyana cyo kwa wa mugore wirirwa wandagaza papa wabo ku mbuga uwo mwana wawe ntazagira igikomere oya umva sheri mujye mubanza mutekereze kabiri uko ribu yarebye kure igatumaho Firdaus nk'uko mwagiye mubyibonera nifata umwanya itumira abantu nk'aba basabe nabandi bakora nkawe bakora ibiganiro bitagize icyo byuba ku muryango ahubwo bisenya umuryango bari babazeho nabo ariko kuba ribe wabonye Firida usubuye yapakiye mana yanjye n'ukuri nishimye kuko nawe yarageze ahantu habi yarakabije bira bintu yarari gukora bya ariko urabona ko yaje byibuze avuga ati Dimbati ni umugabo urabona ko ti Dimbati ni umugabo anamba bari n'ano niko yavuze iyo yabivuze we ndinacyumvise we ntago acyumvise ati n'ukuri rwose mbasabye imbabazi mwese Dimbati ni umugabo nk'abandi wende icyo adahuriyeho nabandi ngo nuko atahagendeza abana iki ariko biriya namwise ambabarire n'ukuri kw'Imana birakwara kumwambura ubumuntu noneho urabona ikintu ukora ibintu mu mikino bigafata indi ntera reba yise Dimbati imbwa bitangira no kototera iki abana bi ntawuzi wabatutse ngo abana be nibibwana bitewe na nande na nyina watangiye ibyo biganiro niyo mpamvu rero tubabwira twe ntashya ari dufitiye sabe cyangwa undi muntu wese izi mikoro muzirinde zijya zivugirwaho ibiri ngombwa mujye mumenya ko muri ababyeyi nakunze ko Firdaus yaje ahita anagira inama abandi banyamakuru bakoresha izi mbuga nyirizi nkuta bati nyamuna abantu mukoresha izi nkuta za YouTube ibiganiro mukora mujye mubanza mu bisesengure mbere yuko mubitambutsa cyangwa mu bya uploading hoya utabyize bitabaye ibyo murashirira muri libu mwese kandi twarebye nkurikije ibyo numvise nabwiwe na libu hafi ya mwese mukora ibyaha cyane hoya reba iki kiganiro ejo bundi nuze mutesi yakoreye ku isimbi uza hano kimugejeje yego uza hano kimugejeje
cyane nta muntu numwe kuri iyi si wigeze wishimira kiriya kiganiro yatanze ku isimbi kandi we yaje abiganira aziko ari ibintu bisanzwe ariko abantu bose bamufashe nk'umuntu ndibwiraho yicaye waje kwicuza impamvu yagiye kuri iyo cyane cyane sibyo abantu bose bari kwicuza nawe ubaho yicaye ari kwicuza impamvu yatanze kiriya kiganiro rero niyo mpamvu ibintu byose mukwiye gutekereza wowe uraza ugashorera umuntu ngo abone views cyangwa nawe hari icyo ukura muri icyo kiganiro dore ikindi tugira ariko dore ikindi ibyo ubanza wambwa n'utekereza uriyo nama ikindi twavanyemo nubwo twebwe tutagikora gikora andi macano kuri ya macano atumira abana bato yamara kumumira n'umwana muto cyane ikamuhuza n'umuntu mukuru nkawe ugasanga umwana n'umusore uyu nguyu n'umumama ugasanga mu biganiro bari kugirana ibiganiro by'abantu bakuze bibajije ko ari kuganira n'umwana yego ahubwo umwana araho ari no mumatako mumabuno akanayakora kuri kamera uwo munyamakuru akabyemera cyane mbega mabuno ngo ubuse ngo wayamawe n'umwe aramaze nabavuze yabara tutavuze hano ntabwo tuyavuze amazina yabo bana yavuze barabana ndavuga neza ayo mazina namwe mwahita muyibwira ni abana bamaze kumenyekana usanga abanyamakuru bamwe bazwi babahuza n'abantu bakuru baba mama ugasanga bari mu biganiro babakorakora ibyo bintu umunyamakuru uzabyongera nyamuna turababuriye tubagirira inama icyo kintu mu gihagarike kubera ko biri mu bigize icyaha cyatuma wambara ipingu ukajya amageragere cyane rwose cyane ubwo icyo ni icya mbere cy'abana tubaburiye no gutumira abaza gutanga ubuhamya bavuga ku muntu nibira tumaze kuvuga by'abagore usanga ari abakobwa baba bavuga ababyeyi babo atavuze papa we avuga mama we ibaze nk'umunyamakuru utuma umukobwa akamushyiraho mikoro ngo papa yaransambanyaga nicyo uri kubaka kandi uwo mwana papa we aracyariho ese niyo yaba yarapfuye afite n'abandi bavandimwe niyo yaba yarapfuye umwana w'umukobwa akaza kuri kamera mama yansambaniragaho kandi ribu irahari niyo yikwiye gukemura icyo kibazo none se urumva niba we munyamakuru uhaye umwana w'umukobwa mikoro ati vuga uburyo papa yagusambanyaga ntiwishe iperereza ahubwo ntihahita anatoroka hoya ahubwo se tureke ko yanahita anatoroka wishe iryo perereza nkawe sabe ufata umwana w'umukobwa ukamutega kamera akakubwira uburyo ibintu papa we yamukoreye wowe barumva ari ubuhamya bwiza bafashe papa wawe papa wawe ukubyara bakamutereka hariya umuntu ari kumusebya ngo yasambanye byagushimije wamutega kamera ukabishyira hariya niyo mpamvu biriya bavuga ngo umuntu yageze iyo ajya ngo ahembwe amafaranga menshi nta kindi saba bakurikiye muri biriya ni amafaranga viyuzi ariya ni amafaranga y'imivumo rero hari ibiganiro pe saba akora bikaba byiza bikanabera urugero rwiza umuntu wese ukirebye ariko umuntu akumva ageze na emoshoni y'ikiganiro saba akoze ukumva rwose ni ikiganiro cyubaka ariko sabe n'abandi nkabo mukore ibiganiro nk'ibi ngibi tumaze kuvuga bigize icyaha ni ukuri ntimuzabyongere kuko biri gusenya sosiyete nyarwanda ariko ko bavuga ngo ye turabishima harabafasha bitene hari igihe irangiza amakuru iterekanye umuntu ubabaye ukeneye ubufasha yego ko ntarabona uriya wo hasi wo hasi uciriritse atarajya kumuzana ngo amutabarize aba umwana we agende yivuze bavuga sabe ariko ziriya nkobwa ziza gusebya abantu abagore baza gusebya abagabo babo mukabashyira imbere ko ntarabona mufata bari abana bajya kuri BTN bari abamama barwaje abana bagize kutumunengeho gato hari ikintu tugiye kunengaho sabe gatoya si ukumwanga mu gutumira abantu batoranye kandi umunyamakuru mwiza ntagatoranye oya gutoranya ni uburenganzira bwe mureka ajya atoranya none se wa mugani kuki yagiye kugira abo afasha
afasha nubundi babandi bari bifashije yego ico nico vuga ehe aho nange ndamunenze cyo tagenda kuri wa muntu uri winyakariro wi oya na BTN bashiraho yarangiza igashiraho na nimero zabo uzu mutabarize uri ya muntu umushyize kuri kamera pe koko nubundi BTN bamushyizeho yego baba diaspora birirwa batanga amafaranga batanga amafaranga dore ko abantu bavuze ngo bazaho bakabona amafaranga uri ya muntu w'umutabarije byakwanga Kuki utabariza babandi nubundi? Kugira ngo tatwumva nabi. Ntabwo dushaka kukubwira cyaga kukutegeka cyaga kukubwira uko ugomba gukora. Oya nashaka twumve nabi koko nubundi. Ugomba gukora ibiganiro byawe. Ni inama. Ni inama turimo tukugira. Eh ntakavangure wa kugira ngo cano yawe ikundwe na benshi. Yabi byose hari abavuga ngo asaba ngo kuki afite abantu benshi ngo baba bamuvuga nabi. Ntabwo bipfa kuza gutyo gusa sabe. Bafite impamvu buri muntu wese. Hari impamvu. Nawe umuntu ufite ubwenge wagombye gutekereza why. Wifata akajya ku mugaragaro akamufu. Batatu, bane, ijana. Usanga hari ikintu bahurijeho. Ntavugikamo neza. Kandi uretse natwe tuvuze. Hari abata bavuga benshi ngo ni ishyari kuko ngo cyane yiteye oya. Aya twe ntago twamugirira ishyari. Ntimugatekereze gutyo rwose. Ntimukumve ko umuntu wese uvuze umuntu ari ishyari. Oya. Mujye mureba n'uburyo yabivuzemo. Ishyari se kereka dusha amafaranga. None se. Sabe ntago dusha amafaranga. Uretse se twebwe ko tumuvuze. Nabari aba bafite amashano yabo yo hejuru babinganwa. Uzi ukuntu nabo rimwe na rimwe barya banaryagagurana. Cyane. No se ntubibona. Yego, rero twebwe twaye ni igitekerezo turi kwitangira. Kandi n'uko turababyeyi nange umwana wanjye afashe, sibyo? Niyo naba namuhemukiye, sibyo? Umwana wanjye akafata akanjya nari akuri kamera. Humva ko umwana wanjye yagiye kunsebya. Uza ahantu byankora. Sibyo ko giye bitarangirira hariya. Nurangiye wamuteze kamera. Najya kubaza uburyo ajya kumfatira umwana ariyo mpamvu atabanje kuza ngo abimbaze ariyo mpamvu urumva nge ni wanyira pe iki kiganiro cyane cyane rwose abanyamakuru mudufasha rimwe mu cyumba abanze ukaza ukambaza impamvu w'amacano y'YouTube atandukanye wakoreye ku mwana kandi kugira ngo mwe ne kuzarengera mu bintu bigize icyaha kandi babikora babizi kuko bafite ubwenge babikora babizi nyine bagashyira amafaranga nonese ntuze Sabia batara amafaranga ntubwije ukuri ntaba yarahaye Mutesi kiriya kiganiro ndabivuze mbivuze shize amanga Mutesi uri ya pasteur Sabia batara amafaranga ntaba yaramuhaye kiriya kiganiro urasibira ni ibintu yaraje kuvuga umuntu wapushije umusheri we tureke na Mutesi sibyo nabari abose twagiye tuvuga wa mukobwa wavuze ngo ministre ngo barasambanye naho nukubera mani turabashimiye rero bareke Ubwira uwumva ntagira gute? Usoreze hano se. Cyane. Ubwira uwumva ntavunika. Ubwira uwumva ntavunika. Ubambwa ni hari ibintu umuntu aza kuvuga akamera nk'uwimenye inda. Nukuri. Nukuri. Uravuga nka biriya Mutesi nyine yawe. None se cyano zose zamugarutse. Ariko yavuze ko aje ngo bamuhema amafaranga. Cyano zose zamugarutse. Nta muntu wigeze unamushima ati biriya bintu wabye. Kandi koko ni wabye. Kira kiganiro cyari gukora nk'umugore warusaga ruri ufite abantu yes arimo avuga ati muntabarize nka kuri yatabarije Pastor Theogene urumva mumufashe hari kiriyo mu rugo hari ariko se nkuri yaraje wamugani gutabaza iki nta kibazo Mutesi we tumwihorere ntabwo yari yo topic ariko nawe nyine urumva yakoze ibintu bitaritse ni bya bintu byo kuri iyi mihanda buri kantu kose wumva ko wajya kuri mikoro kandi karangiza kakakugaruka karangiza kakaku cyane ngumanika gati wicaye ubundi ndarimo yicuze ngumanika gati wicaye wajya guhaguruka wajya kugira gute uko wajya guhaguruka ngumanika gati wicaye wajya guhaguruka kakagushingirira oya ngumanika gati wicaye ehe wajya guhaguruka kakavunika ayiwe ngumanika gati wicaye wajya guhaguruka akamanuka akavuni muri comment mutubwire uwo mugano ko ka okay turanabashimiye nani mara sigara babwira duvuga umuntu amamagara hari ya kuri telefone babwire turabashimiye rero mwese abakurikira buryo he TV abakeneye ubujyanama abakeneye ubufasha izo nimero mureba hano hasi aho kwandani hano kugatapi
niho habera bya bindi tutakivugira kuri kamera twasanze natwe twarakosaga twari hanye yes turabana ba Yesu oya reka kakamera nakavuge namwe banyamakuru twarimo tuvuga mu kanya uko twafashe gahunda tukihana nka buryo hetive tugahagarika bya bindi twavugira kuri kamera hano namwe mutera intambwe mu nzira mu gihe TV yanyuzemo yo hare ni kurikira amafaranga umuntu naza gusebya mugenzi we mujye mu bari hagarika disi bakaburara ariko ni mu byishinga dore ni gutyo ubwo twagiye yabihorere turabashimiye rero muhahe muronke amen nukuri